Tugiye kwiga ibintu bitanu ushobora gusuzuma rimwe mu kwezi ku modoka yawe. Ndaza kubibereka uko bigiye bikurikirana. Ni ngombwa kubisuzuma kuko nutabisuzuma imodoka yawe ishobora kuzahura n'ikibazo gikomeye cyane. Twagiye. Iyo wamaze gufungura kapo, gufungura boneti, ntabwo nabiberetse, abenshi ntabwo baba babizi. Ndaza guhera hasi kugira ngo mubashe gusobanukirwa. Tuzafungura umuryango kugira ngo tubashe kuba twafungura boneti cyangwa se icyo twise kapo. Murabona kano kantu gashushanyijeho imodoka iriho boneti izamuye cyangwa se kapo, tuzagakurura. Tukimara kugafungura kazahita gafungura kapo, then tujyeyo imbere. Tuzajyayo imbere, hano habamo akantu tuba tugomba gukanda tukakazamura, ariko kaka ngaka uragakanda ukazamuye, noneho kapo igahita ifunguka. Ugafata inkoni iza cyangwa se umutego uzagufatira kapo kugira ngo ubashe gukora ibyawe witonze. Noneho ikintu cya mbere tuzaheraho ni ugusuzuma amavuta. Nk'uko mubizi, amavuta atuma moteri ikora neza mu buryo bwo kunyereza ibyuma biri indani muri moteri. Turebe uburyo uzayasuzuma. Murabona aka kantu gafite ibara ry'umuhondo kanditseho engine oil. Aka nicyo gipimo cy'amavuta ya moteri. Hariho n'izindi zijya kumera nka joji y'amavuta ya buwate, yo ndaza kuyibabwiraho nyuma. Uzazamuramo uyicuritse kugira ngo ubaye yigize gutya, uyicuritse gutya, ya mavuta ashobora guhita agera kuri cya gipimo kandi muri moteri ntayarimo. Ubwa mbere nukuramo uzahanagura, numara guhanagura usubizemo, noneho wongere ukuremo bwa kabiri. Noneho uzareba inyuguti ngiye kukwereka hano. Reka duhanagure kugira ngo tubashe kumenya izo nyuguti. Hari inyuguti ya L na F. Inyuguti ya mbere isobanura ko amavuta atageze ku gipimo. Inyuguti ya kabiri isobanuye ko amavuta ageze ku gipimo, ubwo moteri iba ifite amavuta ahagije. Inyuguti ya mbere ni low, indi ni full oil. Nurangiza gupima uzasubizamo. Ahangaha twari turi kubereka izi nyuguti. Murabona ko moteri yacu twebwe ifite amavuta ahagije, kuko murabona ko amavuta agera kuri full, kuri ya nyuguti ya kabiri. Ubwo bivuze ngo ikintu cya mbere ugomba gusuzuma kirarangiye. Reka tujye ku cya kabiri cy'ingenzi. Abantu benshi ntabwo bajya bakunze kubisuzuma, ariko amavuta ya Feri ni ingenzi kuko ari mu bintu bimwe bishobora gutuma imodoka igira impanuka. Amavuta n'aba atarimo, imodoka ni cya gihe uzagenda mu muhanda ukakandagira Feri ugasanga urayibuze. Reba rero ukuntu uzayasuzuma ko arimo. Si ngombwa gufunguraho umufuniko, hari n'ubundi buryo ushobora kuyasuzuma ko arimo. Hari maximum na minimum. Minimum biba bivuze ko amavuta adahagije, noneho maximum biba bivuze ko amavuta arimo ahagije. Kandi hano kuri iyi modoka yacu murabona ko amavuta agera kuri maximum. Bivuze ko imodoka yacu ifite amavuta ya Feri ahagije, cyangwa se icyo twakwita brake fluid. Ubaye utabashije kubipima gutya, ushobora gufungura umufuniko ukarebamo imbere, kuko murabona ko amavuta arimo. Bivuze ngo amavuta arahagije, ntabwo dushobora kugira ikibazo cya Feri, kereka ari ibindi bibazo bidaturutse ku mavuta make. Tuzajya hano ku mazi ya cooling. Aya mazi afasha moteri kuba yahozwa neza. Ni ukuvuga ko ibyuma iyo biri gukora muri moteri habaho ubushyuhe, kandi ubwo bushyuhe buba bukeneye guhozwa kugira ngo moteri ibashe gukora neza. Hano tuzafungura mu gihe uparitse. Aka kantu nari nibagiye kukababwira. Mu gihe uparitse ako kanya ntabwo wemerewe gufungura umufuniko hataracaho byibura nk'iminota 5, kuko ufunguye umufuniko hataracaho byibura nk'iminota 5 bishobora kukuviramo ibibazo, kuko haba harimo pressure ndende
ku buryo amazi ashobora guhita gukubita nko mu maso ugashya. Ni byiza rero ko nimba uparitse ako kanya utegereza byibura nk'iminota 5 cyangwa iminota 10, byaba ari ingenzi cyane, noneho ukabona gufunguraho uyu mufuniko. Ugomba kwitonda. Noneho reka turebe amazi ngo bimeze biti. Amazi murabona ko hano muri iyi modoka arimo, ariko abenshi bakoresha amazi asanzwe, gusa ku modoka hari amazi yagenwe aba agomba gukoreshwa muri moteri, ayo twita kuranti. Murabona ko afite ibara ry'icyatsi, hari n'abafite ibara ry'umutuku, ariko aya mazi rero ameze gutya, asa gutya, afite iri bara, atuma muri moteri hatazamo umugesi. Naho iyo ukoresheje amazi asanzwe aya ngaya tujya dusukamo, hari igihe uyasukamo wazajya kubona ukabona muri radiyateri hatangiye guturukamo ibintu by'imyanda biri guturuka muri injini, kubera ko wakoresheje amazi ataragenwe gukoreshwa muri moteri. Iyo ubonye ko amazi arimo, ibyo biba bihagije, kandi nabibasobanuriye neza. Akandi kantu ni ako bita expansion tank. Aha naho hajya amazi makeya yunganira yo muri radiyateri, cyangwa se muri cya gihe imodoka yashyushye ikora evaporation, noneho umwuka uva uyu mufuniko urafungura. Iyo ubushyuhe bugeze kuri dogere runaka, uyu mufuniko urafungura, noneho hakaza umwuka ukaza guhinduka amazi. Aka ngaka rero ushyiramo amazi makeya ukayageza muri full. Iyo ari muri low aba ari makeya, ugomba kongera ukayashyiramo akagera muri full. Ikintu cya gatatu tukaba dusoje kugisuzuma. Tuzajya ku kintu cya kane ugomba gusuzuma byibura rimwe mu kwezi cyangwa se mu byumweru bitatu. Ni amazi ya eswigarasi. Nk'uko mubizi, amazi ya eswigarasi ni ingenzi kuko adufasha mu kuba twahanagura paraburize cyangwa se ikirahure, kugira tubashe kureba imbere mu gihe cy'imvura, cyangwa se mu gihe hari ivumbi wenda hagiyeho imyanda. Murabona ko hano amazi arimo ahagije, kandi ntago dukeneye kongeramo andi. Naho ntago hajyamo amazi ya robine, ubundi hari amazi yabugenewe ajyamo, gusa nyine ubaye utayafite ushobora kuyakoresha, kuko udafite ushobora gupfundura ukarebamo imbere, ukareba ko y'amazi arimo. Reka turebe ku modoka. Iyi modoka ni automatique, ariko ku modoka za manuel ntago ibi ngibi uzabihasanga. Hari joji ya buwate. Joji ya buwate, iyi ni ipima amavuta ya buwate ya gearbox. Iki ni kimwe mu bikoresho by'imodoka bituma duhindura vitesi. Noneho mu gusuzuma aya mavuta ya gearbox, uzakuramo nk'ibisanzwe nk'uko twabigenje kuri moteri, uhanagure. Aha ngaho biratandukanye. Murabona ko hari ahantu handitse cold na hot. Ari mu gihe yakonje, amavuta ashobora kugera hano ku karongo ka kabiri. Mu gihe ari kuri aka karongo ka mbere, biba bivuze ko amavuta ari makeya. Noneho mu gihe yashyushye, cyangwa se mu gihe yari iri kwaka, kuko iyi modoka iri kwaka iba yashyushye, aba agomba kugera hano hejuru. Then mu gihe agera hano iri kwaka, biba bivuze ko amavuta ukwiye kongeramo andi mavuta. Noneho reka turebe iyi yacu. Twamaze kugahanagura, turongeye tugasubizamo. Tugiye kuzamura bundi bwa kabiri, turebe ngo amavuta agere. Murabona bya bindi, murabona igera kuri hot. Iyi modoka ntabwo iramara umwanya munini iri kwaka. Aka ka kabiri ni aka kane, bivuze ngo amavuta arahagije, usibye ko mbona asa nk'ashaje. Ibintu nababwiye byose nubisuzuma neza. Ibintu nababwiye byose muri iyi video, harimo gusuzuma amavuta, gusuzuma hydraulic fluid, gusuzuma eswigarasi fluid, ugasuzuma amazi arinda ubushyuhe cyangwa se coolant,
ugasuzuma brake fluid. Ibyo bintu nubisuzuma neza moteri izabasha kuba yakora neza, urugendo rwawe ugereyo amahoro. Okay, duhure mu yindi video nawe utaha.